neza kumuha umugisha birandenze ijana na mirongo itanu twari tumaze icyumweru ni ukuri tutarya ubwo ngubu nyamara bageze muri magana abiri plus kugira ngo umugisha wumve ko musaba uyu mugisha mbikuye ku mutima amafaranga ntabwo naherukaga kuyabona ni ukuri abantu bafite umutima nk'uwasubara cyabaho Imana iguha umugisha ni ukuri ko Imana isubiza aho ukuye ntabwo nari nzi uko ibi bintu wabinkorera birandenze ntabwo nzi ukuntu nabivuga Imana birandenze mama yari amaze icyumweru ni ukuri ko Imana atarya ariko Imana yumve ko mbimushimiye mbikuye ku mutima ugende umuguriremo n'akanyama niba karya cyangwa agasamaki genda samuratsinze Icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire Reka nizere ko mumeze neza cyane abantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda mu bice byose abantu babasha kuvuga no kumva ikinyarwanda Reka nizere ko mumeze neza cyane natwe turi mu rugendo kandi turakomeje ntago turi twenyine ni urugendo online TV ariko nanone turi kumwe na Baraka TV uri kutureba ugomba no kujyaho ugakora subscribe kuko nabo bafite ibiganiro byiza cyane ubundi nabo tugakomezanya urugendo ibintu bimeze neza cyane uyu munsi urugendo rwatwerekeje hehe ndi ahantu ndi kubona ni mu makaritsiye nyuma hari imisozi ntago mpasobanukiwe neza ariko nanone twahageze kubera ko hari inkuru nziza cyangwa se ibikorwa by'urukundo tuje gukora mu minsi ishize hari umuntu wagaragaye nk'aho afite ikibazo by'ubuzima nyine murabizi ko hari abantu bafite ibibazo by'ubuzima bigiye bitandukanye bijyanye n'imibereho ugasanga n'ahantu batuye ntago bimeze neza cyane murabizi ko tugira abantu hano mu Rwanda cyangwa se bari hanze y'u Rwanda bagira umutima mwiza cyangwa se bagakora ibikorwa by'urukundo byo gufasha abandi kugira ngo iminsi ikomeze kwicuma ikomeze kwegera imbere cyane Sarongo rero ni umuvuzi gakondo ariko nawe ni umuntu ugaragara mu bikorwa byo gufasha abantu uyu munsi rero yahagurutse kuva Nyamata yerekeza mu majyepfo niho twagiye cyangwa se niho turi hari umuntu ubabaye cyane mugiye kumubona tugiye kuganira byinshi cyane muraza kumenya ubuzima bayemo ni umuntu nawe ukeneye ubufasha ibyo byose agiye kumufasha ariko nawe ushobora kubona hari uburyo bundi nawe wa musupportinga kuko ubuzima bwe ntago bumeze neza cyane nawe ukaba wamufasha tujye kuganira byinshi cyane ntuze kujya kure ukurikira ikiganiro cyacu hano turi mu nzu tubashe kwinjiramo ngira ngo wenda kameraman araza kubereka neza ni inzu bigaragara ko nubundi ituzuye ngira ngo muri kubibona ni hahagaze wenda aradusobanura byinshi cyane uyu ni umwana ni umukobwa abana na mama we w'umukecuru ufite uburwayi bakaba bayeho mu buzima bubabaje niwe tugiye kuganira amakuru yawe amakuru ni meza amazina ninde bayita Mutoni Christine hano ubana munande banamo na mama niwe nyine yego ubuzima bwawe se mbere wenda yuko turi buze kugera ku bindi ubuzima bwanyu hano bumeze gute imibereho imeze ite ndabona ni inzu murimo meze nkaho navuga ko yenda kubagwa ubu yimvura iguye ntabwo amazi yinjira mu nzu nyine yimvura iguye turi heranje hari gihe nkaho tuba turyamye mu cyumba haba haba tukabyuka tukayishyira nk'uruhande rumwe nk'ahantu haba hatari kuva yahita nyine tugasubira mu cyumba tukunda kwishyira hano muri salo mu cyumba haraba wenda ushaka gusobanura ku bantu badukurikiye ku kibazo cy'umubyeyi wawe giteye use nk'ababwira nk'ubuhamya aho gatoya ku bantu badukurikiye nini kibazo cya mukuntu kimeze yahuye n'uburwayi bw'amaguru ararwara nyine turamuvuza turirukanka ahantu hose noneho biranga atuza kumujyana kwa muganga baratubwira ngo harimo kanseri nyine birasaba nyine amabaduca amafaranga menshi bavuga ngo hari n'igihe n'akaguru bagaca kandi nta mafaranga mfite ni njyewe umureberera papa yarapfuye kandi nanjye urabona ko ukomeze nta kintu mba mfite nyine nyine tuba tumwihoreye hano mu rugo ariko ni uko nguko bimeze abasha kuvuga se wenda sinzi nimba ari buze kubona ubukuntu ayo wenda tuvugisha ndi sha ntago mbizi cyane kumuganije gusa ararembye sinzi ko yabona ikintu akubwira
urumva kanseri nawe ukuntu ibimeze indwara umuntu amaranye umwaka ntago nzi ko hari ikintu yakubwira nta bavandimwe cyangwa abandi bantu bo mu muryango ufite bashobora kugufasha abandi oya nabo nta famiye nta famiye z'iki gihe se mwebwe ni muzizi nta kintu badufasha ntago nabo bafite ubushobozi buhagije bwo kuba badufasha ntabwo pe ubuyobozi se ntago wagiye kwaka wenda nk'ubufasha usobanura ubuyobozi urebe ko wenda hari uburyo bagufasha oya ntago nigeze njyayo ariko barabizi barabizi yego ikintu babafashaho kubijyanye wenda no mituwere iki nitwe ninjye wirebaho nabona karaka ngagakora akaruka nkako kugira ute ibi nkunda gukora ikedi iyo nyibonye ndagikora two mbonye nyine nkaza nkaha nyine buzima bukicuma ahantu muba hano ni wanyu hano turakodesha murakodesha cumbiki umuntu wabatije ahantu huko uyu munsi rero tuzanye na Sarongo Sarongo wamumenye ute kugira ngo wenda umubwire ibyo bibazo byawe abashe no gukumva kugira ngo wenda uyu munsi avuga ati reka njye gusura uriya muryango ndebe ukuntu umeze ukuntu byagenze rero nyine urabona ikintu ndwara mama yimaranye umwaka naragerageje uko nshoboye none ngize aho ngaho biranga pe biranga hahandi byanga ukavuga ati reka ngerageze ahandi none uko wajya akunda gukora nyine ibikorwa navuga ko ari nk'urukundo gufasha abantu bameze nabi abakene ndabireba nyine hari umuntu nati umuntu nasanze abantu kuri abantu baba bari kuri YouTube ndabireba mbona aho ibiganiro numva bakunda kumuvuga ngafasha abantu bababaye none umfata nimero ziwe ndamuhamagara mwereka amafoto ya mama ukuntu ameze ndamubwira ati mu rugo tumeze nabi ntaho kuba ntacyo kurya nanjye mfite umwana nta n'akazi ndamubwira ati nifuza yuko wamfasha uko waba ushoboye ese kumbe nawe ufite umwana yego mfite umwana w'umuhungu noneho n'umugabo se cyangwa ni twarabanye aranaragenda yaragutaye yarebye nyine ibibazo arabirebye uko bimeze arigendera uhamagaye Saron kubera icyo ari we muntu wahamagaye mu bantu bose ibyo ari byose hari n'abandi wegereye se cyangwa niwe gusa hari abandi nagerageje kubwira si banyumve buriya ubwiye umuntu umwe babiri batatu hari n'igihe nigeze kujya no ku karere numva nenda nko gusara mvuga ati wenda mbasigire n'umwana nigendere bamushyire no mu bigo by'imfubyi barambwira ngo nta bigo by'imfubyi bicyakira abana nta bikibaho rero nyuma byandenze nibwo navuze atari kuri uwo mugabo kajya afasha abantu ntange wamubwira nkumva ndamwandikira aransubiza noneho turavugana kuri telefoni mwohereza amafoto ya mama areba ukuntu arembye mwereka ahantu turi arambwira ngo azadusura ahubwo ndamubonye ndatungurwa ntabwo nari nzi ko yaza nari nzi ko byarangira aho ngaho turamubonye araje yaje kugusura ibyo ari byose bina n'abantu badukurikiye basanzwe babizi n'ubundi ko afasha ubona ari nk'iki kibanze ukeneye kugira ngo mu wamere neza aho kuba ikintu cya mbere dukeneye cyane na amafaranga yo kumuvuza nibura tukaraba ko twabona n'ahantu ho kubinoza tujya tugira ubwoko izatugwa hejuru hari igihe imvura igwa n'injoro ikatunyagira nkavuga ati wenda mbonye amafaranga yo kumuvuza ikintu cyihutirwa ni ukumuvuza ibijyanye n'imibereho se kurya ndabona nyine ubuzima bubaye mu muntu wese uri kubireba ari kubona ko ari ubuzima bukomeye cyane kurya byo nyine turasenga pe turasenga hakaba ari ubw'abagira neza ujya kubona umuntu aguhaye nk'ikiro cy'umuceri nyine twanabibura tujya mu nzu tukaryama kuko twaramenyereye utinyutse kuvuga ngo reka mpamagare Sarongo mu gihe abantu bajya bavuga ati ni umuvuzi gakondo ni umupfumu kandi urambwiye ngo urasenga wewe ubwawe ntabwo wagize ibintu byo gutekereza ko ugiye guhamagara umuntu utagiye mudahuje uko wakwizera uvuga ati nsenga Imana none ngiye kubwira umuntu wenda umuvuzi gakondo ngo amfashe wumva gute wenda utari gutambikira oya nje impamvu nabikoze cyambere nuko nzi neza yuko avura kandi avura abantu bagakira tugenda tubibona ku ma YouTube
cyakabiri nuko nzi neza kagira urukundo kandi afasha abantu atari byo kunyunguze yego yego ndero navuze cyo umuntu kubera ko ni gacye cyane ushaka kubona abantu bafite amafaranga nkawe bashaka kwita ku bantu babakene ariko ngiye narebye izindi video mbona abantu yagiye asura aba bafite ubuzima babaje akabahindura ubuzima ndavuga ati nange reka mpamagare wasanga ariho amahirwe yange ari ndamubwira nta none ngiye kubona mbona nyina araje gusura ni kimwe urumva ari nk'iki kintu yagufasha wenda kibanze uyu munsi byibuza nk'iki kihutirwa cyangwa kibabaje cyane ikintu kibabaje urabona iyi nzu turimo nawe n'ahantu naguhije nta kintu cyo kurya dufite pe nta kintu cyo kurya mbese nu sinzi ukuntu nabivuga nyine nawe wabibonye nta hantu namwe naguhishe cyane ko wanaje unantunguye nabizi nta kintu cyo kurya dufite nta amafaranga yo kujyana mama kwa muganga umwana yakaba yaragiye ku ishuri nk'abandi nabuze ubushobozi urumva impande zose nyine nta kuntu magazi ariko nyine ikintu nyene kihutirwa ni ukumuvuza mbonye ubushobozi akamfasha ese ntabwo bigeze bakubwira byibuze igisabwa kugira ngo avurwe ubwo bushobozi bungana gute amafaranga se ni menshi baratubwiye ngo nukugira kari akaguru ke karangiritse none ureba kuba baramuvuraga bagasanga hari minyo ibaze nawe igisebe cyaje minyo baravuga ati bashobora kugira gute kumuca akaguru none baratubwira ngo tuzamuzane nibura amafaranga ntihabura na 800 nabwo barabitubwiye twumva ko tutayabona duhita twitahira nyine turamubwira ati reka tukujyane mu rugo umuntu uri mu bihe bikomeye se umuntu mwabyaranye ntabwo wenda ajya agerageza kumuhamagara wenda ngo agire ukuntu agufasha oya iyo umuntu abonye ubundi uri mu bibazo nk'ibi ngibi araguterana njyewe nta kintu njya mubaza na nimero ziwe yazikuyeho ntago nayihamagara ngo nyisangeho sinzi ngo aherereye nyine ni njyewe wibaza buri kimwe harya ngo yaguhunze ari ukubonye abonye ugeze mu bibazo na mama wawe yego tugeze mu bibazo nyine yahise yigendera muraho neza Dr. Sarong muraho tumaze kuganiriza uyu mwana w'umukobwa atubwiye ko yaguhamagaye wenda kugira ngo ubusanzwe hamagarwa n'abantu benshi kugira ngo umve koko ko ari ngombwa kuva Kigali uzi Butare uwo mutima ibyo ari byose wenda kugira ngo n'abantu badukurikiye niki cyaguteye kumva ko ugomba kuza koko kandi dufite abandi bantu benshi banababaye cyane wenda nubwo nawe arimo kubera iki wavuze aterekanze no kuvuga ngo abantu benshi barampamagara babonye ifasha abantu nyine ku mbuga ibisanzwe muri wa muco wanjye nkunda kugira emotion mbonye umuntu ababaye uriya kenshi muzabona abantu bavuga amagambo menshi kuri za YouTube ariko jewe YouTube hari ibintu byinshi nyigiraho nyibonamo haba hariho abashungerezi hakaba hariho abantu bababaye hakaba hariho bababaye cyane n'abababaye cyane bikabije nukuvuga ngo rero babandi babariye amafiriti bahaze ntabwo bajye bamenya umuntu wakoze iki babaye niyo mpamvu aho ngaho batajya banca intege mu byo nkora nukuvuga ngo rero uyu mwana w'umukobwa nawe yampamagaye yaranyandikiye kuri WhatsApp ampa amafoto ya mama we ati se washobora kuzura mama ko ndi yameze nk'umuntu ugiye kuducika ugiye gupfa nanyereka ifoto ye ndabisuzuma nsanga mama we indwara arwaye nabisuzumye atiriwe naza nsanga indwara arwaye ntago ari indwara za gakondo nsanga ahubwo arwaye indwara za kizungu arimo za kanseri y'amaguru yarahinamiranye cyangwa wenda muramubona nimutanamubona nimushaka munamwihorere se nko kumwereka abantu ariko wenda ifoto muraza kuzibona muzi mufotore duceye ko buri umuntu w'umubyeyi ubabaye kuriya tutari twabona igisubizo kihuta ntabwo ari nabyiza kugira ngo tumushungire ariko tugomba kumusubizamo imbaraga mu buzima abimaze kuyingira rero ndavuga nti umukobwa arababaye ni we ureberera mama we se babayeho gute numva ngo bikanganuka mu kenshi kandi ntari ushobore kumukiza izi ndwara nyine ya kizungu giye mu bizi kumvura gakondo za kizungu ushobora kugerageza kugira ngo umuntu wenda imyuka mibi yivanze mu ivemo yivangure n'ibya kizungu ariko ntabwo nari kujya kumubwira ngo ndashaka ngo nzavura mama wawe ngo wenda agende ushaka amafaranga kandi nta nayo afite anababaye ahubwo akeneye gufashwa mu buryo bw'umubiri kugira ngo nawe ashobora gufasha mama we
niba amaguru ye bazayaca kugira ngo umubyeyi urararira wirirwa arira yongere asubirane ubuzima amere neza twabikora nkanje natanga inkunga yanjye niko gufata rero imodoka ndabwira nti muze tugende tugere ahangaha muri kano karere by'ukuri essence cyangwa amazutu ihaza ni nyinshi mwabibonye ariko ubabaye abababaye ni benshi ntago tuzapfa twararangije nibazo byo kwisa ariko nibura hari umuntu umwe mwijana cyangwa batatu wahumuriza umutima wabo ukonyurwa kora iki ugasubira hamwe kugeza ahantu bari uhabonye utaha hantu abantu barabona harababaje n'imvura imiragwa urabona kwirahanyagira ishobora no kubagwaho ikintu cy'ambere ngomba gukora nuko bagomba kubona indi nzu bimukiramo gihe batarabona irindi cumbi ryabo bakabona inzu nziza irimo urugi irimo agasima irimo amashanyarazi kugira ngo ajye ashobora nibura n'umukecuru nataka nijoro abone uko yacana n'iryo tara ku rukuta akabona uko amureberera icyo nicyo gikorwa cy'ibanze kigomba kuba kinzanye cyane kuko ntabwo narimbizi neza niyo mpamvu naje kujya bamenye ko uno mukobwa ibintu avuga kuko ari byo mpagere neza ndebe kuko aha hantu arazwi arahatuye arahakodesha amenye ngo bibereho ye none twahamusanze twaje tuvugana mwabibamwe mwabyiboneye ni ukuvuga ngo rero ariko nk'abantu rimwe na rimwe bajya bavuga nyine kuri za YouTube ati ngiye gukora igikorwa cy'urukundo ntabwo ari ngombwa ngo ubanze ibyo kubigaragaza kuri kamera kubera iki kubera ko impamvu kamera igomba kuzamo kamera iramurika ikerekana ibintu byabaye kugira ngo nundi ushobora kumufasha bimufashe uyu ntabwo ari mushiki wanjye ntabwo ari mwishywa wanjye ntabwo nari muzi nta bantu muzi kubanje nkata umwanya nkaza rero ntaje no kumuvura ngo nabo barahe amafaranga ntabwo ari ukuvuga ngo nje kwiyerekana no ahubwo ndashaka ko wa mutima abantu bafite hirya bafite n'undi bushobozi no kundenza twafatira hamwe uyu mukobwa niba iyo nzu nzayishyura nk'amezi atatu bazabamo cyangwa ane hagiye undi wongerezaho baterateranye udufaranga mama we bazamuca amaguru bayasanasane n'amaguru abiri ni kumwe n'abiri ubwo ibere yose niba yararwaye kanseri ikaba yaboze bigomba kuyaca kabona n'akagare ko kugenderamo byose n'ibikorwa tugomba gukora mukamufasha hanyuma uwo mukecuru akazamera neza n'uyu mukobwa akabona uko yashobora kumufasha kuko murabona ko nta kuntu ameze so jyewe rero ubwo ubufasha bwanjye nazanye ndabuza kubabwira n'abandi bashoboreyeho bashoboye kudufasha badufashe umukobwa yavuze ko n'ubundi afite n'umwana ndetse n'umugabo yamutaye bageze mu bibazo umuntu yakibaza n'undi mwabanaga n'umugabo muri ino nzu ubana na mama wawe oya ntabwo twabaga muri ingi ako niyo twabagamo ntabwo yari nziza ariko nyine amaze kugenda urumva nimba rero wajyaga guhiga akaza akaduhahira nyine nahise mbona umugira neza nyine abadutije ino nzu tuba ariyo turimo urabona iyi nzu tuyishyura make tuba twihengetse impanga abadukurikiye bari kubireba ni ibikoresho birimo hano mwabibonye harimo matera ntoya idafatika niko nabivuga ugereranyije n'izo uryamyeho urukutireba cyangwa n'iyo uryamaho n'impamvu muri bimwe mushobora gukora n'ubundi n'ibiryamirwa birimo ndetse n'ibyo kurya ngira ngo yabivuze uno mushiki wacu uri ahangaha ariko igikorwa kibanze sarongo yavuze nyine mwacyumvise icyo ari bukore turaza kumva icyo mu kandi kanya ari buze kumusigira kugira ngo ubuzima bwe bwicuma sarongo n'ubundi tukikomeje ikiganiro kikendereya ubutumwa uraha abantu kuko akenshi y'abantu bakurikiye ibiganiro byawe yamwe ibingibi ukora bavuga ko ari ukwiyerekana ibikorwa byose ukora ubutumwa uraha abantu badukurikiye icyo nababwira ni uko nabo bashatse bakwiyerekana nkanjye bakiyerekana bafasha ntabwo byaba ari bibi kuko nkeka ko kwiyerekana bifite indi definition bifite ikindi gisobanuro ariko ubu mwanya nafashe uyu munsi ni ku isabato ntavuga nti reka njye gukora igikorwa cy'urukundo n'abandi bari kirebereho kandi cy'umuntu ubabaye kuko ntabwo ari ukwiyerekana mfata nko kwiyerekana ahubwo ni ukwereka abantu ko ibi bikorwa tugomba kubikora nibwo buzima bwacu tuve mu byo kwirirwa turi mu madini yatubase turimo kuvuga Yesu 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 yewe Yesu ngo nidutabare gusa mu magambo ari uyu mwana w'umukobwa yavuze ko asenga ariko Imana ica muri mwebwe ica muri twebwe ica muri jyewe ikaca muri wowe igaca no mu wundi kugira ngo ushobore kumugeraho njyewe ninjye mbwira abantu nkabwira nti umugabo wese niba ari kumwe abonye amaze kumera nabi mama wararwaye urashaka ubufasha aramuta amutana n'umwana kandi ubwo wasanga hari arimo ateka imitwe ngo ari muri Yesu ngo ariho arasenga ngo Mana mfasha
nibyo bintu njya nkunda kuvuga urukundo tujye kujya turuvuga ku munwa twa dukenye twa dufite amafaranga twa tuyafite tugumane rwa rukundo tugumane wa munezero wo kumva ko tunezeranywe n'abandi ni ikintu njya nkunda kubwira abantu b'ingo ingo muri kino gihe maze iminsi nigisha ku bintu by'ingo ndimo kubasobanurira abantu bakamwe batyo byigisho ni byiza arimo kutubwira ingo abagabo mwananiranye ko nk'uyu mugabo se usiyanamwe ngiye numugarurira uwo mugabo rwose yarantaye ngo agire ikineza kumufasha n'ukuza kumutesha igihe ubwo urumva ubu ngo baramutse yabonye umuhe dufaranga ahubwo ashobora kugaruka akavuga ati uze guteka uyu munsi ndaza gutaha nabonye ejo baraguhaye amafaranga sha ufite amafaranga menshi baragukijije urumva nuko ngo kwisibayeho ntabwo rero ibyo bintu byagombye kuba ruko ngo uko byagombye kugenda abantu hanzanga muhindure imyitwarire ngo bababaye batababaye mumeze neza mwishimye icyo nicyo byita urukundo narwo Imana izashingiraho kureba mu mutima wawe witwaye gute mu myaka yose wamaze ku isi ariko niba ukunze umuntu umufite amafaranga mwawe yaburaga yakenuka muta ntabwo ari byo cyangwa mwarabibonye nkunda kubivuga cyane mu bantu baba mu mahanga mu mwanya ushize Sarongo yemeye ko agiye kugufasha we n'umubyeyi wawe urwaye akaba yabavana hano muri Nunziva mukaba byibuza mukaba mugeza ahandi hantu muba mu nzimeze neza ubyakiriye ute biranshimishije nyine kuba akoze icyo gikorwa kuko igihe gishize turi muri ibi bibazo niwe muntu nabwiye numva aranyubije mana we amafaranga yose nanjye mvura koze imana ngumugisha ntaga amafaranga naherukaga kuyabona fata amafaranga mana we ayinani nza kumuha gisha birandenze 1050 Mama yari amaze icyumweru n'ukuri ko Imana atarya ariko Imana yumve ko mushimiye mbikuye ku mutima. Ngende umuguriremo n'akanyama niba karya cyangwa agasamaki ibindi nabyo biracyaza. Shimwe Imana, shimwe Imana, wumve ko mushimye, ushimwe urakoze. Birandenze, birandenze. Amafaranga angana gutya. Yabike, ibyiza biri imbere. N'ibindi biracyaza. Nimero yanjye nimero yabika umura nta muntu yatwara nimero yanjye ni 0783505241 bika amafaranga wumva utuje uvuge nimero ne banzu yabika utayari wongere uyisubiremo yabike ntacyo banzu yabike ambwire telefone kugira ngo mwongere n'ayandi nimero yanjye ni 0783505241 0783505241 mazina hariho Mutoni Christine Mutoni Christine ntazamwohereza amafaranga ubwo umuntu ushaka kugufasha ayo mafaranga byibuza uhawe na Sarongo hari nubundi bufasha yemeye ubyibuka ko yoza kuri nomero 1050 araje ahita yibona kuri telefone bimufashe kugira ngo abone ko yimuka ahangaha hanyuma dushaka ubundi buzima n'imiryamire n'amashuka wabibonye ko hari anabonye bitameze neza rwose tugiye gusoza ikiganiro cyacu abantu bose badukurikiye amaze kubabwira nimero ariko nabwo hari amafaranga Sarongo ariko koherereza kuri telefone yandi ngo ibihumbi Sarongo ibihumbi 150 ndiho ndayamwoherereza ayo mafaranga rero kugira ngo amufashe muri bino bibazo byafite cyecuru rwaye keneye udushuka keneye ibintu byinshi n'ibindi kugaragaza ubuzima bwe cyane si byiza ariko mwabibonye ngira ngo abakurikiye zicano ngira ngo ayo message araje arayibona mu kanya gatoya ndiho ndabikora okay no kuvuga ngo ayo mafaranga nagiye kugufasha bwo ugiye gutekereza uburyo mu gihe dutegereje n'abandi bantu bose bari kureba ikiganiro uburyo bashobora kugufasha nimero twayivuze n'amazina twayavuze ibyo byose iyi ni intangiriro yo kugira ngo abantu bagomba kugufasha
barebe uburyo bwo kugufasha amafaranga bakoherereje ubwo nimba message wayibonye message wayibonye ikiganiro kirarangira ndashimira abantu bose bakurikije ikiganiro ndashimira abantu bageze umutima nkose arungu yageze byose bagiye gufasha umushiki wacu arwaje umukecuru ni byiza cyane ko ibi ndabyita nka campaign cyangwa se gutangiza ikikorwa cyo kugira ngo amufashe ibisarunga koze amuhaye amafaranga yo kugura ibiryo amuhaye amafaranga yo kugura utundi tuntu bakeneye amanono n'amafaranga y'inzu ariyo yakire kuri telefone mwari mubonye ukuntu agera amaranga mutima yirukankiramo hariya ukomeze kwihangana ukomere turagiye ubwo twizere ko abantu badukurikiye nawe baza nimero yabayibonye ikindi tuzanayishyiraho hejuru y'ikiganiro uzakenera kugufasha azagufashe sinzi nimba ari ikintu wabwira abadukurikiye cyangwa se wabwira Sarongo ego murakoze mbere na mbere nyine ndashimira muganga Sarongo arakoze nyine aranungwe ntago nahinzi uko abantu beza bakibaho ariko baracyahari nyine birandenze pe birandenze kuko ibibazo turimo namagaye abantu benshi banyumvira ubusa ariko ndamushimiye cyane ko namweretse ibibazo turimo ubuzima turimo akabyumva kandi ntago narinzi ko yabikora Imana nyine muhe umugisha ngira n'abantu badukurikiye nyine ngo bajye bagira umutima w'urukundo umuntu ubona ariye akanywa akaryama nyine ajye ashima Imana ariko yibuke ko hari n'abandi nyine ubuzima baba butameze neza nyine bajye banadusengera Ati wavuze ngo warumaze iminsi uri gusenga Narimaze iminsi nsenga nyine ari ukuntu usenga Imana ikakubwira ngo nzanzaye Imana kugahora wizeye utazi ngo izapfumurira hehe ariko Imana igira inzira zirenze igihumbi none ikoresheje Sarongo Imana imuhumurije isengesho ego Imana nziza Imana y'urukundo ruhambaye ndagushimye ndaguhimbaje nyiringabo Imana ku mwanya nk'uyu mwiza uduhaye ndagushimye ndaguhimbaje Yesu ku mushitsi unzaniye w'umugisha Imana nago nari nzi yuko wabikora ariko nago ujye uhemuka kandi nago urinjajwa uri Imana isezeranye ikanasoza ndagushimye ndaguhimbaje rero ko hari icyo ukoze hano mu rugo byari bikomeye mwami byaramarira ariko hari icyo ukoze ndagushimye Yesu kuko ukoresheje uno muntu wawe akaza hano kudusura akabakoze ikintu cy'umugisha akabakoze igitangaza tutakekaga nyiringabo Imana rero dore bagiye kugenda bagenda imbere Imana bari wowe ubayobora kandi ubarinde impanuka mu muhanda sengeye n'igihugu cyacu kugira ngo ugihe amahoro sengeye na buri muntu wese uri muri ino si kugira ngo haze kwifuza kwe ugukeneye kubone ushonje umugaburire hari n'abandi mwami bababaye kuturusha nabo bakeneye ubufasha nk'ubu Imana ari wowe kubasubiza kandi Imana ndagushimye kuko zi ibintu bikomeye urakoze urakarama nyiringabo Imana amen Genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire